Yemwe, umugongo wacitse, mwokabyara. Ararararara. Mbese burakeye n'aka kanya ukagwe, uzi ko ndigeze nicura, mbega ngo ndasinzira, ino ngirwa mugongo yasigaye hano, mwokabyara. Ariko ye, ntiwirengagize yewe se wo kusinzira wenyine ku kago. Ariko aho umubyizi wa none ndi buwucurera simbizi, ndumva umutwe wajanjaguritse, mbese wamenya ntwari yaratunze ya fumbire. Mbega wowe ugira gutunda ifumbire? Bwize ngo iki? Aha ntimwaviriye hano rimwe, akagaruka saa sita aje kurya, akongera akisubirirayo. Yiriwe he? Aha yiriranywe ngo na wa musore wo mu Ruramba njya numva ngo biganye, ntakiwe nijoro, dore ubusanzwe aribwo amaze kuryama. Koko ndabwo yatunze ya fumbire nari nasize musinze. Ubu se ko amaze amezi 2 asaga yicaye hano andya imiti gusa, abona ko nzabyihanganira kwita ryari koko? Ye, wahora n'iki, umenya nta n'iyo yabonye atubeshye. Uwize afite urwandiko rwe yakwirirwa yicaye cyangwa abunga imisozi boshye wayigabanye? Yayibona atayibona arambona. Yewe, nakumiro koko. Naramwihanganiye bihagije. Yewe, urubyaro rw'ubu. Umusore uryama koko akabyuka saa 4, saa 5 atagwaye, agatungwa no kurya no kuryama, bose uruhinja koko ngo ararata amashuri. Nari naratinye kumukangara, none ndarambiwe, hoshi sinakwihanganira amafuti ngariye. Erega mayo, wowe uracyavuga, dore sinzi ubwo nigeze gusara, nduzi ko ari ugusara, mubwira kujya kunzanira utuzi, agiye kunsubiza arambwira ngo hagire umuntu yikoreye ikibindi. Umva urubyaro rw'uwo mwuka byarama. Kareka. Biriya yihaye ibyo kutikoza isuka, ntagira akarimo na kamwe akora, agize ng'ibyago ntabona akazi yakwimarira iki koko? Yego se nyine. Na Felicita arahinga nkanzu iriya nyana yimbwa itampaye agaciro. Ariko n'ubundi ngo uwiba ahetse ababwiriza uwo mu mugongo, wowe ufata isuka kangahe mu cyumweru? Uva amashyi nawe ngo uravuze. Harya ngo hazajya hahinga abagore gusa? Yewe, nzaba ndora n'umwana w'umunyarwanda. Yego, simbona mu murima, ariko aho mfata isuka nerekana umubyizi ugaragara, kandi niyo ntahinze mba ngorera urugo. Urukorera ute? Buryo umugabo ni umuhuza w'urugo n'abaturanyi. Aha. Mbese ni minisitiri w'ububanyi n'abaturanyi mu rugo rwe. Ntabwo. Ntukagire rero ngo tuba tuzanwe no kunywa. Yewe, ndabona ari neza riramutse nabi, reka nze guhinga hakiri kare, yasukira ihe mbese, ariko reka mbanze mbyutse yankora busa. Ndabona yabyutse, reka noneho turamwakwa aho ndi yatwumvaga. Mwaramutseho. Mwaramutse, mwaramutse iki? Ya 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 ya, mbega runo rubyaro, ikirisho rya abandi bashobora babyukira koko, nta soni, ubu urumva utamwara. Ese ko wazindutse wambaye neza ugiye? Dore n'urwandiko rwawe konseye yazanye ejo, naraye nibagiwe kuruguha. Konseye? Ubu muzigeze aho twigejeje. Amasomo ndebe. Ku banyeshuri bose bo muri komine Murama, ndabamenyesha ko ku wa kane mu cyumweru gitaha hateganyijwe inama y'abanyeshuri bose biga mu mashuri yisumbuye n'amakuru. Ingingo izasuzumwa ni iyerekeye kurebera hamwe uruhare rw'umunyeshuri mu majyambere ya komine ye. Inama izatangira saa 3. Kubera akamaro kanini k'iyo nama, musabwa mwese kuzaba muhari. Urugumesitiri wa komine Murama. Nari nagize ngo nurumpa akazi. Babivuze ukuri koko ye, ngo igeze kure ntayitagira ihembe. Ubu arashaka ko ngo tujya twigisha abaturage gusoma no kwandika. Abo Ndabyibutse, ejo twarahuye numva asa n'ubica amarenga. Sabona ko bindeba jyewe bushye ndi umwana wo mu mashuri yisumbuye, singiri n'umunyeshuri kandi reka reka reka, sinshoboye kujya kwigisha abaturage, sicyo nigiye. Wakwigisha abanyamahanga se mwana wa? Ndashaka kuvuga abantu bo mu cyaro. Impamyabushobozi mfite si iyo kwigisha, niyo gukora mu biro gusa, kandi niyo nakwigisha ntabwo nakwigisha mu cyaro. Wakwigisha ahise mwana wa? Ahubwo ubwo abategetsi banyibutse bashaka kunkoresha imirimo, wabahunga nkigendera. Ukajya he mwana wa? Njye ngiye i Kigali. Kigali siriho hari amahungiro? Ngiye kujya i Kigali. Ariko ubundi hari uhungi iwabo. Ngiye gushaka akazi i Kigali. Ko nzi se ko bene wanyu bose babino, ubwo urumva uzaba kwande, uzatungwa n'iki? Hari abantu benshi twiganye, sinzabura humba, kandi n'abantu bino baba i Kigali si bakeya. Umwe natangira kundabirwa nzajya ahandi. Hagati aho akazi kazaba kaboneka. Ubwo nibwo bugabo rero. Erega hari n'ubwo nasanga narakabonye maze ngahita nkura. Aboboye, ntimugitinya urubwa. Umuntu yaba ahantu atari kwa mwene wabo, kandi niyo habaho ntacyo akora, yirirwa abungera, agacyurwa no kurya no kuryama, iminsi igashinga igataha. Yewe, ntimwigaya koko. Urabizi ngo uragira isoni. Urasetsa koko. Ubusa no gupfira hano ntinya urubwa, ari no kwihagurukira ikiza ni ikihe? Urubwa ruruta ububwa, kandi ngo inyoni itagurutse ntimenye iyo bweze. Arararararara, sigaye ntumekera mu kwaha nk'umuserebanya, none ngo nindeke kwiparangarira. Ibyo ubu ni ukwihagurukira, ninicara se akazizana. Abazanyinuba nzabohunga njye hano i Kigali, ntabwo ari nto. Mukagwe dupfushije duhagaritse ambadoga mu nyengango pe. Wahora n'iki ko ari akumiro? Ni ibyo nyine. Mbese mwe ntimumaze kumuharura usibye ko mutabimbwira? Mutangiye kujya mubyuka muntuka, maze ngo nkomeze nicare. Mbese ubundi turapfa iki? Hari icyo wanguriraga? Genda, maze agahinda kabe gake. Ahubwo ndabona nakererewe. Niba hari 1000 mufite, nimukingurize, nzakibishyura ngarutse. Aha nari mfite yo kuzasura no kuzasurira ziriya nka, ko ntacyo bitwaye. Kanyarebe nyaguhe, utazabura ibyara ngo ndiwamariwe. Ariko ubwo ayo mafaranga uyabitse hafi waba iki? Reka hafi. Igisambo cyagera aho ngaho. Imbeba zarinda kuyarya, cyangwa imvura yanyagira akanyagirwa, nabonye ahombeye ubusa. Rebe, enda enda. Papuro mu mashashi. Enda ugire urugendo rwiza. Murakoze. Urugendo rwiza. Nzakibishyura n'ingaruka. Mwirirwe. Ngaho. Mukecuru, namwe mwirirwe. Ngaho weho umwana wawe, ugenda amahoro. Cyose ko umuhaye ariya mafaranga, none ejo abapolisi bagaruka? Wibagiwe ko mu cyumweru gishize twababonye batungutse hariya mu ishyamba, tukazisha mu gikari? Rwose tuzahora muri urwo, amaherezo azaba ayahe koko? Ninde mupolisi uzatinyuka gufata inga zanze cyangwa kumfata? Aha. Umuhungu wanjye agiye kuba umutegetsi. Aha nawe uravuga. Aha, uzarebe ko hari uzongera kumvogera. Reka byaranatangiye, wari ubizi mbese? Zigengera mu kabari bose bagatanguranwa kumbanza. Aha nawe uba uzi kubigendera. Wahora n'iki? Kuva umwana wanjye yarangiza amashuri, bose basigaye banyubaha. Aha nicyo cyubahiro uba wakibasabye. Mfara. Ariko umenya igihe wari utangiye kumutonganya waba wakanze rutendere. Ha, nyuma se ntiwabonye ko nigaruye? Hariya amafaranga muhaye ntatumye agenda yishimye, akagenda adufitiye agatima keza. Nuko ari abubu, ubundi twari tugiye gukira. Ubundi. Icaza ngo bazamugire préfet, agakira agategeka. Ah, ako bamuha kose kapfa kuba ari akazi. Erega ukuntu mbyishimiye, ahari ntikazaboneka. Ntazaboneka. Yewe, ubukene Wayigize dufite se. muri uru rugo. Ha. Namara kukabona rero, ni ukumubwira agashakira na barumuna b'akazi cyangwa abashakira amashuri, wenda hazavamo burugumesitiri n'ubundi. Sinabona icyo batungisha. Nzigiye mbona n'agasambu dufite katakera. Wowe urivugisha kuko usanga basinziriye, ntuzi intambara yabo iyo barya. Umwe ngo aranshuze, undi ngo simpazi. Yewe, si twe tubonye umuhungu wacu akorera amafaranga, bari basigaye banca imigani ngo nabyaye abazungu. Erega guhinga wabiretse. Reka, umubyizi wapfuye nzaba mbingejo. Ahubwo ngiye kwa Kayumba, yari yambwiye ko mfitiye ijambo. Ha, ni agatangaye kaka waramukanye. Abagire bajya baragenda daweya, nyiramiruho nzajya mbahingira. Yewe, ariko nzaba ndeba amaherezo. Sinakubwiye ko akazi k'umugabo mu rugo atari uguhinga gusa? Ndigendeye ndetse maze ube wiwe. Abagore twagorwa koko. Ubu nzajya mpingira abana batandatu batarimo n'uri mu kigero cyo kumfasha, na se wowe wigize umusonga rero koko mbishobore? Mbese ko ugarutse uretse kujyayo? Ngarukiye ku irembo. Sinzi uwo mbonye asa na Ntwari. Intwari? Rebera hano mu ngike do, ari kumwe n'undi. Yewe, ndabona ari we koko. Cyose ko mbona ari kumwe n'undi muntu w'umusirimu, turamwicaza hehe? Ariko se uriya musore bari kumwe yaba ari nde? Sinamenya, turaba tumumenya. Turabicaza hehe ko ndi hari abasirimu? Dore wubike wamuvure, uze urambureho ikirago. Yewe, nibyo koko. Ahubwo ceceka. Yewe, ngabariya koko baje. Ese wagendeye mu ndege, Ntwari, ku isi ugaruka? Oya, ntabwo nagendeye mu ndege. Nkuriye mu nzira none umusore yaje kundeba hano. Aba se mwana wawe? Muraho. Gira abana, komera komera. Mukomere. Muhuriye mu nzira? Duhuriye mu nzira, yaraje kundeba hano. Hey, uyu musore se ni uwande? Uyu musore ni uwa Mpambara twari. Hey, Mpambara. Ni uwa Mpambara. Hey. Akaba yitwa Murara. Hey. Mukagwe. Karame. Ngwino usuhuze umushyitsi. Harya uyu muhungu ni uwa Mpambara? Ni uwa Mpambara. Ni ukuri da, twahurira mu nzira agahita ngahita. Ubu urabona badasa. Barasa cyakora. Nazaga mwumva bamuvuga, ariko kubona mwana wanje n'ubu twararakoze uko utuzaniye hano. Uraho neza? Uraho mukecuru. Neza kuzwe. Iteka. Uraho cyane. Ego. Icara Murara we. Erega n'ubundi ntabisanganwa nk'amagambo. Koko mwana wanje, uyu musore se wamumenye, Mukagwe? Oya da, ndabona ari ubwa mbere mubonye. Ko n'uwa Mpambara yiganaga na Ntwari. Mpambara, Mpambara sitaratoni? Wabimenye. Yo, twongere turamukanye mwana wawe. Girazo, uraho neza? Uraho. Mukongera mukaramukanya da. Ariko se Ntwari, urugendo warusubitse n'umushyitsi urigarukira? Erega nsa n'uwagezeyo. Kuko icyari kinjyanye nakiboneye igisubizo. Birabe mahire. Murara, uyu musore yaranzaniye urwandiko rumpagaze. Yo, nuko ye, Imana ishimwe kandi isingizwe. Iteka ryose kandi amina. Yo, uyu musore mugenzi wawe wese? Wazigisha. Nuko ye. Agize Imana ye. Umuntu wiboneye ubwarimu ariko hari ikiza kinyobera abana ba. Ejo bundi turi mu kabare ka Sehene, numvise radiyo ye ivuga ngo abakozi bose ngo babonye congé. Nyuma nongera kumva ngo abarimu nabo bamenyetswe ko bafite congé. Ubwo ni kuki babavangura n'abandi bakozi bose abakozi? Munsubirize Murara. Ubusanzwe umwarimu ni umukozi, ariko burya afite amategeko yihariye amugenga n'andi ahuriyeho n'abandi bakozi. Niyo mpamvu burya bumutandukanya n'abandi. Nanone kandi urebye akazi k'ubwarimu usanga atari akazi koko. Si akazi se? Oya n'ukuntu rwose. bavunika. Mbese umubyeyi urera abana burya wamwita umukozi koko? Yewe, ku mukozi burya ari umuntu ukorera igihembo, wakuraho igihembo cy'umurezi? Yewe, nticyaboneka koko. Oya koko. Kamwe mwatureze ubu twababonera igihembo? Oya koko mwana wanje. Burya rero urera wese ntaba ari umukozi. Igihembo cye burya kiba mu ijuru, nta handi. Iyi ni koko umwana wanjye, kuko urera wese aba arerera Imana. Abarimu bose bazaza mu ijoro mwana wanjye. Bose. Ariko se kubwo kwari ugutaruka, nawe uzigisha Ntwari? Oya, njye ntabwo nzigisha. Ubuze ijuru. Araribuze. Mbese ubona nabishobora ko akazi ko kwigisha ngatinya? Mbona kanakomeye cyane. Oh. Se kwirirwa uvuga umunsi wose, ejo kongera, imyaka igashira indi igataha, aha njye ntabwo Ndavuga se nabivamo. bakamuha amafaranga, ndavuga bakamuha amafaranga mwana wa. Njye ntabwo nabivamo Ko rero. twirirwa tuvugira ubusa tukarinda gusaza aha, uzakora iki se? Njye nzakora mu isanduku yo kuzigama y'u Rwanda. Mu mafaranga? Oya, nzaba nkora mu bipapuro gusa, ntabwo nzayegera. Yo, ni wowe se uzajya uhemba abakozi mwana wa? Reka da, ntabwo ari jyewe. Burugumesitiri yigeze kutubwira ngo tuzazane amafaranga yo kubika muri ya sandugu iri muri komine. Bamwe numva ngo barayajanye. Ariko se mbaze, umugabo abikira undi koko? Ubwo ndiyaguseka ngo wananiwe kwibikira, uzakora muri iyo muri komine se Ntwara? Njye nzakora muri Kigali. Ni nayo itegeka izindi zose. Njye niho nzakora. Ariko se tugarutse kuri kiriya kibazo so yabajije, hari umugabo ubikira undi koko? Ariko mbese muracyabishidikanya? Niko ruriya rusyo mujya gusheshaho amasaka, Musoni ntiyaruguze amafaranga bamugurije? Muri iyo sandugu. Yavuye muri iyo sanduku. Niko ejo bundi igihe Samvura bamuciye amafaranga mu rukiko, ntabwo ubyibuka? Ntuzi ko yanyarutse maze akagenda akabikuza maze akishyura? Yego mama. Ntibari batangiye kumuha urw'amenyo se, bavuga ngo agiye kugurisha inka ze? Ze nibikira mu ihembe no mu mugano. Reka, ingero ni nyinshi zigaragaza akamaro k'iyo sanduku. Ahubwo namwe mugire utwo mubona mujye munyaruka mubitse. Aha nibabike, simbujije, baba bafite ibyo babika. Niburira nayo kugura agacupa k'urwagwa ngo ndabika. Ko wumva se uwo mubona yo kubitsa mukagwa? Sha, urondorereza ubusa bukimara, ndakubika ifaranga rimwe abandi babika amaraki. Udashobora kubitsa muri bike rero ntiyabitsa no muri byinshi. Yewe, twaganiriye nibagirwa gutaha, ndabona amasaha yigiyeyo, ndatashye. Nibyo koko. Nibyo koko mwana wanjye. Murara Mujye mutaha ugize neza akibona. cyane. Ahubwo Abantu ubu bahindutse inyamaswa. Ngaho rero. Murabeho. Ngaho. Ko nanjye nintagenda ejo nzagenda ejo bundi. Ndwari naguherekeze. Yewe, ngaho urabeho. Nsuhurize Mpambara cyane. Urabeho. Uti ndi muherukanye. Nsuhuriza Mukamana. Ndabasuhuza rwose. Bansuhurize. Imbabazi ubwira abandi ko ntagarutse kwimarisha vuba, kuko ntakiniraga igikombe. Mugenzi, nkubwira ikigeni. Ikinamico.